Bunda ari ibintu kera byabagaho barebera ngo munege ngo bakareba ngo akugara amasigi ngo arebye munege ngo none se nyina ari ikintu babireba nyina ngo munege Nago n'abantu byano byumvishije nibwo bwa mbere se mba numva ari imagination z'abantu nta nubwo mbumvishe ko kera bareberaga abantu munege ngo na amasigi niba nta kintu baragira se nge nakunda sirehi no gutubusugi biratandukanye kwambara n'ubusugi biratandukanye no gushaka uri sugisha birashoboka ariko biterwa n'amahirwe ugushaka nuko n'umusore akakwihangana akavuga ati nari nzategereza ariko icyo ndi cyo nagaba cyo kuko iyo mugeze yo murashwa nyine babumva nta ni kubera imyumvire nyine abantu bafite bazi ko nyine ibyo bitakibaho Niba ndashaka kumubeshya ngo byabindi nyine bavuze ngo nago babimubwira ngo ni ibintu biri private erega nubwo abantu yo hari ikibazo ngiye njyangira sibyo nyine twese tuvugisha ukuri hari ukuntu umukobwa hano hanze aha nyine kubera utuzi twabaye dukeya cyangwa nta mikorere n'iki abavuga ati wenda njyewe aya mafaranga ya nayo umuntu ayamaye tuvuge wenda guhera ku 200,000 kuzamuka miliyoni 5 iki akavuga ati njyewe umuntu amaye amafaranga ya nayo njye nata ubusugi nyine nakwemera nkabonana nawe tureke no kuvuga ngo ni ubusugi ku bagabo bano babubatse ngo bafite amafaranga niyo waba ufite boyfriend ukavuga ngo uyu nguyu aramutse amaye amafaranga ya nayo sibyo njyewe nakwemera nyine nkaba nk'umugore we wo ku ruhande se cyangwa akanaho buri kimwe cyose akamenyera amavuta akamenyera imyenda akamenyera iki mwebwe ko mubyumva nayahe ibyo bintu murabyumva iti nicyo cyose cya mbere icya kabiri nayahe amafaranga umuntu yagu ukavuga ati wenda ahangaha naba ncumuye kuri cyane aba niyandayikiye mbanze ngusubiza amafaranga agura umuntu amafaranga igiciro cy'umuntu hello mumeze mute nizere ko mumeze neza ngiye nitwa Divine ikaze kuri ha Divine TV show ni umuryango mugari ugiye kugibagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye hamwe namwe turasaba support ukanda subscribe gusa na comment ndetse na share ibyo bizaba bihagije ubundi tugakurikirana ibiganiro tuzajya tunyuza kuri channel uburenganga handi nago ndi ngenyine ndi kumwe n'abakobwa beza baratangira babibwira turahera kuri uyu nguyu atwibwira burikizeho na mugenzi we ikaze yakoze cyane umuryango mugari wifuza kuba mugari kurushaho nitwa Alice naba umutumirwa kuri channel ni channel byose ni byiza nyaba nishimiye kubana namwe kandi nifuza ko mukomeza kumuheza subscribe muteza imbere mukurikirana ibintu byiza agiye kujya abanyuza abagezaho murakoze cyane wowe murakoze cyane nitwa sipa neza nishimiye kubana namwe mu kiganiro nibyo birahagije rero ikintu uyu munsi twatekereje kuvugaho tugiye kuganira ku kintu abantu benshi bakunda kwibaza cyane cyane ku rubyiruko rw'abakobwa ni ibibazo ngiye kubabaza nabo ubwabo ntabwo babizi ngiye kubaza nyine numve buri wese uko abyumva namwe muzatwandikira muri comment ko mubyumva ikibazo cya mbere nibaza nk'umukobwa nawe ushaka kwibaza ndetse n'abandi bantu bakunda kwibaza gushaka uri isugi no gushaka utari isugi mu mahitamo yawe uko ubitekereza no kubyumva wowe ari ugushaka uri isugi no gushaka utari isugi ni iki kintu nyine wumva we wakora izikumva ikintu nakora cyangwa igikwiye nyine igikwiye ni icyo wowe wakora igikwiye rero biterwa n'ukuntu umuntu abyumva reka ngende ari reka nse nk'ugufasha wenda kugira ngo bisobanukirwe muri iki gihe turabizi aba inkundo z'iki gihe sibyo umukobwa umuhungu abenshi bajya gushaka cyangwa se amakupe akundana ajya mu bintu bya relationship babanza abenshi basigaye babana mu mageto yabo abandi bagasura nawe ukabona yahamaze ibyumweru bibiri iminsi itatu ibintu nk'ibyo ngibyo none ugasanga wa mukobwa no kumva nyine ari mu bandi ku
kuba yakumva ko wenda ari isugi bavuga ngo isugi ukumva bamwe bavuga nago bikibaho ukumva bimuteye complex nyine ni ibintu adakuye kuvuga muri public y'abantu nawe bwe nyine bikamutera inoze isoni umwaka abana nago zikibaho abandi ni zibaho nanone abandi bakavuga ati sinashaka isugi abandi na umuntu nyine utari isugi niwe muntu ubari mwiza nyine ku ruhare rwanyu wewe watanye no unsabaniro nyine wowe kugira ngo rikamere ukuntu kera ibintu byahoze kera nago imyaka turi gushakiramo ubu ngubu ari abantu kera bashakiragamo hari abantu kera abantu mwakoga yagiraga imyaka 14 15 16 bashandira kumubaza umugabo ari he cyaba mushakira bamuranga batangira kumuranga urumva bitandukanye n'ubu ngubu umwana w'umukobwa aje kuturukuvuga ku isugi urumva umwana w'umukobwa agira imyaka 16 akiri mu ishuri akiri muri secondaire rero urumva hari icyo gihe abana bashakaga icyo gihe bivuze ko bigoye cyane ko aka kanya kubona umwana w'umukobwa w'imyaka 18 akiri isugi 18 kandi ahubwo no guhera 18 urumva kandi ikintu muri iyi leta yacu dushaka dufite imyaka 21 niyo twemere gushaka urumva biracyagoye cyane ahandi kubona umukobwa ashaka akiri isugi ku myaka 21 bitewe na societe turimo isi ya kera turimo naga isi y'ubu ngubu turimo naga imeze nk'iya kera ubu dufite social media abantu ureba ibintu ugashaka kubibamo ureba ibintu ugashaka kubijyamo ibintu birakuinfluence dufite aba influencers benshi batandukanye so biratuma urifuza ko ntabwo ugenda ugambije kutakaza ubwo busugi ariko ahubwo ibyo ujyamo nibyo bituma ushobora gushaka ukiri muto ugashaka nanone utari mu isugi genda ndemeza ko nyine aka kanya biragoye cyane kubona umukobwa ushatse ari isugi urabyumva ute si okay ngiye ukuntu mbyumva kuba umukobwa yashaka ari isugi cyangwa atari isugi biterwa n'uko umuntu abyumva biterwa n'uko umuntu abifata ushobora gushaka uri isugi bitewe n'uwo mwashakanye akabigukundira akabikubahira cyangwa ntese naguciye mu ijambo ugiye gushaka umuntu ni ngombwa ngo umubwire ngo ngende isugi ibyo bintu biragoye cyane kuko nta n'uwabyemera mpati nawe bakakubaza uri isugi cyangwa nturi isugi okay ngewe ku giti cyanjye abimbajije n'ubundi kuguma mwizera ko muzashakana namubwira uko bimeze kugira ngo azabwe umuntu n'umubeshyi n'umuntu ntago ari byo buriya ujya ku buriya ntabwo abantu bose babasha kubyakira nk'ukuntu nyine sosiyete yacu imeze ntabwo umuntu wese biranagoye kuvuga ngo uri isugi ntabwo bishoboka nyine usanga benshi bavuga ngo bashobora ntabwo numva ko njye ari bwiza kuba wabimubwira ngo uriyo tumva ati wareka kabye none ku buryo umuntu akoza akabyireba yakoze ngo uri isugi uzi kuri isugi ukavuga ngo ntago ndi wakaza yego umva wiyongera mubwira ati tegereza ntago ari cyo gihe nyine wenda uzabyo nese gute utahita none nuko muri kuvuga nk'abo mwahuye naba ariko ntago buri wese ubasha kumufungukira ngo umubwire ukuntu weho umeze nyine uriwe ahubwo wenda ngiye ukuntu mbitekereza kuko ntabwo nyine wabwira umuntu kugira ngo namubwire nyine uko kuri kwawe cyangwa utari ukuri byaterwa n'umubano ubona uwo muntu ufitanye cyangwa niyo mpamvu ndi kukubwira ngo ntabwo ari ngombwa guhita umubwira ngo ndi gutya mpagaze gutya weho abanza kuvuga nari ndimo gutekereza ngo arimo kuvuga hahandi umuntu aba ari fiance turi kuvuga muri uku gukura kw'abakobwa turi kuvuga muri izi relationship ziri kugeza igihe ujya gushaka ziha umuntu agutere tuvuga ati gutereta ejo ugahura n'undi akabara guterese ejo ugahura n'undi niba wasohotse se ibiki by the time ugomba gukora ibintu igihe ariko ni ikibazo kiri private icyo kibazo ntabwo ari ikibazo ubundi umuntu ashobora kubaza gutyo gusa ari umuntu ubona kuko umuntu ukiri kubaza aba afite intego yenda gushaka ubona nabi ntabirenze wamubwira si wamubwira gute ariko ugenda umva nta mpamvu wajya kubwira ngo ntabwo ni ikibazo kiri private nyine ni ikibazo kigoranye ariko biragoye kumvikana ko aka kanya nyine ugeze iyo myaka uri isugi ntabwo bishoboka kuki se bidashoboka nyine ntabwo bishoboka ndumva bishoboka nese muri iyi myaka ngadusobanurire nyine tubwire kugira n'abandi bumvireho mu myaka yawe kugira ngo nyine uburyo bishoboka mu guhera mu myaka tuvuge 16 17 kuzamuka tubwire umukobwa ku myaka 25 kuzamuka kuba waba uri isugi nta muhungu muri ahura ni izihe mbaraga waba warakoresheje ese nyine niba bishoboka bishoboka gute n'uburyo nyine wabyitwaramo kugira ngo ukomeze ubwo busugi bwawe
nta muntu na judginga ngo nuko atari isugi umva nta nuwo nashima ngo nuko wenda ari isugi biterwa nyine na life umuntu agiye acamo nyine ukuri wowe ubona ko wagakoresha njye uko mbizi ntago niyumvisha ko abantu bose atari isugi ese undi tugamije kumenya gushaka uri isugi cyangwa cyane iki gituma ushaka utari isugi ni iki nyine igikwiriye sibyo turabona nyine umuco wo mu Rwanda turi abenshi turi kubaho nk'abanyamahanga sibyo nyine turi gushaka kwigana ibintu tureba kuri social media abo hanze bo babana bakiri n'abana bakaba babana mu rugo nk'umugore n'umugabo rero no mu Rwanda byatangiye kuza nyine nicyo kintu gisigaye gihari ariko kuba bihari ariko noneho mu muco wa Kinyarwanda kera nyine umuntu yagendaga akabonana n'umugabo we ari bwo bwa mbere nyine babonanye na undi muntu urabona ariko nanone abandi bakabuka imyaka icyo gihe umuntu yashakiragamo yari imyaka atarabona ariko reka dutandukanye none ibintu kiriya gihe nta telefone zabagaho wamenyaga abantu bari aho hafi yawe na bintu byagushukaga ngo bitume ngushaka gukora ibyo bindi kandi ushaka guri na mutoya rero kumva ngo kera ngo umuntu yashakaga ariyo bitandukanye n'ubu ngubu kuko ibyo bya kera ntabwo ari byo byungu ukuntu tubayeho ibintu byarahindutse ahantu hose haba mu bintu byose byarahindutse ariko ntabwo nakwemeranya namwe ngo uvuge ko urimo kubivuga ngo abakobwa bose ngo ntabwo ari isugi abakobwa bose ntabwo ariko bakoze sex no hoya nyine ntabwo natwe twavuze bose ahubwo turi kwibaza birashoboka birashoboka ko birashoboka kuruhare rwawe kuruhare rwawe ariko njye ndumva impamvu bidukamubwira impamvu bidashoboka muri iki gihe umutipe murahura iyo utari ntago akwizera iyo mudakora sex mutarahura nta bantu bakundana biragoye ariko birahari muri iki gihe nta bantu bakundana bakagenda bakora mariage n'abantu baba bazi imana nabo babeshya basigaye bashyingiranwa banatwite ese niki kiri gutuma abantu basigaye bashaka batwite muri iyi minsi ntego ndi abantu bose bashaka batwite benshi ibyo nama ni amahirwe make ako nyine iki ni ikintu kiri kugaragara cyane paso ni ukuri wowe sibyo wowe uzashaka kuri isi cyane bishobora kuba cyangwa ntibibye ariko jyewe ntabwo nari bibuza ko ukiri bibuza ko ukiri oya wimbaza ibyo ngibyo ariko oya nyine to be honest sibyo tuvugisha ukuri to be honest nta muntu ugiye kubaza ngo runaka ibi ngibi nyine ubu ngubu bimeze bite oya ngibyo ni ibintu biri private uzi ku buzima bwanjye ariko njyewe ndabizi neza ko hari abana b'abakobwa kandi kuvuga ngo abana bato nyine abakobwa bakuze bari guhera kuri 20 kugeza kuri 25 kuzamuka b'isugi batarakora sex b'isugi batarakora sex ari wowe urabyumva uba ngiye mba nkubwire aka kanya ntago ntabwo nshyigikiye abashaka nyine ntabwo nakubureminga nkuko yabivuze ngo ushatse utari ariko biragoye kuko aka kanya kugira n'umuntu akwizere nyine nutamuha sekisi ntabwo arumva ko muri kumwe arumva urajya kuziha abandi ahantu bikunda ni abantu bahuye bashakana igihe gito bakundana igihe gito bagahita babana nawe ubundi kumbwira ngo sha avansi ziratangwa noneho basigaye no gusezera abandi bashakanye basigaye bajya gusezera ibyo ngibyo ibyo nyine bibaho kandi ikindi nanone ubwira umuntu ngo nuriyo ngo uriyo ego kumva wishe abandi bararuka umwisha abadayi mwimura ugenda isuki ari boyfriend wawe ntabyumve ese ubundi bimaze iki kubiha agaciro wewe ndashobora kubikenera ntabwo ashobora gukenera kubimenya n'ibintu bisanzwe urumva ntugiye akeneye kubimenya ni uko yifuza ko mushobora gukora sex imbere cyangwa nyuma nicyo kintu cyo yategereje se akamenya niba azabimenya niba kuko ashaka kumenya niba uriyo cyangwa ubundi arashaka kukwakira kuko uriyo cyangwa utariyo ni ikibazo kuba yabikubaza kuba uri isugi cyangwa utariyo si byo bigaragaza ko uri umukobwa muzima muzima ndimo kuvuga gute mu mutwe wenda cyangwa mu mico ntabwo ibyo bigaragaza kuzuba ku rugo gusa ikindi ntabwo twavuga ngo u Rwanda rwose cyangwa isi yose katuvuge mu Rwanda ngo abakobwa b'abanyarwanda bose ngo bakoze sex hari abantu bakiri isugi ubundi ntabwo twaje kujajinga ariko twe twaje kureba niba bishoboka kuko umukobwa ashobora gushaka ari isugi birashoboka cyane ko umukobwa ashobora kangahe ku ijana define ngo kabiri ni kangahe ngaho mubwire mwijanisha nyine bitewe n'uko mubibona bitewe na generation turimo
Nyine twese tuvugisha kure hari ukuntu umukobwa hano hanze aha nyine kubera utuzi twabaye dukeya cyangwa na mikorere n'iki abavuga ati wenda njyewe aya mafaranga ya nayo umuntu ayamaye tuvuge wenda kubera ku 200,000 kuzamuka miliyoni 5 miliyoni iki akavuga ati njyewe umuntu amaye amafaranga ya nayo njye nata ubusugi nyine nakwemera nkabonana nawe tureke no kuvuga ngo no ubusugi ku bagabo bano babubatse ngo bafite amafaranga niyo waba ufite boyfriend ukavuga ngo uyu nguyu aramutsamaye amafaranga ya nayo sibyo njyewe nakwemera nyine nkaba nk'umugore we wo ku ruhande se cyangwa akanaho buri kimwe cyose akamenyera amavuta akamenyera imyenda akamenyera iki mwebwe ko mu byumva nayahe ibyo bintu murabyumva iti nicyo cyose cya mbere icya kabiri nayahe amafaranga umuntu yagu kavuga ati wenda hangaha naba 10 kuri cyane aba niyanda banze ngusubiza amafaranga agura umuntu amafaranga igiciro cy'umuntu wagura umuntu naca ari ku byo bintu birahari hano hanze ni kuvuga ngo sibye nayo ngaya ahubwo ayo ngayo ni menshi ibyo nabyo nyine mpubwire ubundi izi social media turiho nge nizo ndi kuguma amagazi izi social media urazireba ukumva ushatse kubaho nka wawundi ukumva nibura ntuza hano ya modoka yayikuye nyine akwera kubona aho yambaye neza kwera kubona aho arasa neza koko naho yambaye nk'utumina ubusa umufashe nk'indaya ya mafaranga yayabonye muri ubwo buryo umuntu ari kukugisha none bati nguhanga mbonye aya mafaranga birashoboka rero kumva ko ushobora kugendera muri ubwo ruhande uwo muntu kumva ati abandi si bundi bandi abandusha iki bafite biriya ndifuza kugira biriya nanjye ese ubundi mbikoze bakakanya bya bike ese ubundi mfasha ayo mafaranga nyine nka buri ibyo umunsi umwe ubundi se ni hari ikintu abantu bakunda kuvuga ngo ni ikintu umuntu ata ijoro rimwe ngo urakibika n'ubundi ukanguka niye n'ikintu bika n'ubundi ukagita ijoro rimwe ngo wabika ngo wakora nyine ukumva icyo kintu kiguca intege wa mukobwa uyu mutesheje ayo mafaranga aratekereza ati subu nyine atangira amafaranga ni mabi amafaranga ni mabi nge nta giciro wama ngo nyine ngo wama ngaya amafaranga kugira ngo ibyo bintu ngo kugira ngo nakaze nyine kugira none se umuhungu kuko nge najyana nivucara ngatekereza ko ari icyo kintu cyatumye nangaye nyine ngumva nta mahoro ndigushije kuri aya mafaranga rero nyine amafaranga ni mabi rero nta mafaranga yagura umuntu ngerege ndi kugusubiza nkanjye nta mafaranga wanjye nera nge nkumva kuko
yaba telefone sivuza iPhone si za 10 habi munsi asoke ndi busa niba mbuguhaye kuri karika kuri 15 umwetera mugakora se reka zangiye so butanze kuri 15 kuri 20 cha 16 zatanga iki zatanga iki za pe birashoboka kuwa umuntu yagukunze gukuri isuki akaba icyo kintu agiye kuguhera ayo mafaranga wakabiri se nawe biro ndabizi barahari buwaryamana nawe akagwaye amafaranga kunge nacyo buzi nakumva cyangura nyine cyakumva ko nemeye none se reka nkubaze nyine ku giti cyawe kuki kuki abakobwa benshi sibyo bari mu myaka nk'iyacu n'abandi wenda tuvuge n'abari munsi yacu umva yarafashe umuhungu muri we akamurema akavuga ngo nzashaka umuhungu ufite iki ufite iki kuki udashobora gushaka wa muntu uri munsi y'ubushobozi bwawe buri munsi uhora ushaka nyine wa muntu uri hejuru y'ubushobozi bwawe kandi nanone ikindi kibazo nawe umukobwa niwirebe ukavuga ati ngiyewe mfite uruhe ruhare ku buryo nakwifuza umuntu nk'uyu nkora gute cyangwa ari ku mukobwa yabakora yabadakora arifuza abashaka umuhungu nyine we yatekereje muri mind ye turemye muri ubwo buryo ehe none ngaho mbwira umusore ukunda tureke n'imico n'ibiki yaba yujuje iki kugira ngo nyine ubone umusore nawe kriteria yanashyizeho ntabwo ari undi yagenderaho kandi ibintu bigenda bihinduka kuko hari wowe hari ibintu bishingiraho mu by'ubwana hari ibintu kereka mvuge kera umuntu ashobora gushinga avuga ati ndashaka uyu uhagaze atya muremure uteye neza ufite amafaranga ufite amatuza utitaye n'ibintu n'urukundo azagufitiye wumva wowe nyine ushaka show off yo kumva ko ufite umuntu urenze rero aka kanya ntabwo ari ibyo njye nagenderaho sinkubwiye ngo ni uguhera aha kuko ibyo mfite ntabwo ari ibyo ndiyifuza nyine tubwire nyine ibyo bintu biri na privé ngera uri kumbaza ibintu ibyo bintu ntabwo hoya ntabwo kwa nyine wasanyize nawe we tubwire ngo tuvuge wewe wireba nyine we wagenderaho sibyo uhitamo nyine kanya ntabwo njye nagenderaho ngo ngubwize ngo mutuza ngureshye ute ndivuga nk'umukobwa nawe ndivuga nk'umusore njyewe nkanjye ubwanjye aka kanya nago nshaka umuntu uzaza nzana mu bintu byiwe nyine nshaka ubinyoboramo njye ndi kuvuga njyewe ubwanjye kuko iyo umuntu afite ibintu ubisangamo akenshi nyine nago hari bufuge niyo mwasezana ngo byari nk'ijana ku ijana ariko hari ahantu uba ufite uwo ugarukira utarenze rero njyewe ntago nkunda umuntu ufite ibintu bya mirenge nyine hari ukuntu umuntu apanga ariko ntabwo ari ibyo umuntu abona ariko buriya ugize njyewe mbonye nifuza umuntu twahuza atari ukumbwira ngo uzanye 80% nyine njyewe nta kintu nzanye ibyo bintu birambangamira duhuje ubushobozi kuvuga ubushobozi mwahuze ubushobozi kuri physical ntabwo nshaka wa muntu yamuhuje ibitekerezo ubushobozi n'ibitekerezo ko numva biragendana nyine kuba wamubwira akakumva ufite ubushobozi nk'ubwo afite oya ntago uwo mburusha ntago mwifuza uwo mburusha ntago mwifuza niyo yaba arushaho katanu kangahe nyine akadomo kuko hari ikintu kibaho abaye umugabo yumva asuzuguritswe y'umugabo uy'umugore amurusha abaye yujuje nyine nuze wowe ibyo uheraho nyine uhitamo mu mahitamo yawe uvuga ati ngiye umuntu napanze ameze gutya na gutya yitwara gutya imico abaye asenga se abaye se wenda tuvuge akunda gukora cyangwa akunda akazi ariko bwa bushobozi ntabwo ngira ako kanya umuntu uzemera ngiye ko dushaka abaye abyujuje adafite ubwo bushobozi abaye abyujuje adafite ubushobozi ako kanya ngiye cyereka apfa kwemera ko tukazanyumva tugakorana ibyo nshi nyine ndamubwira nyine umuntu mwumvikana tukabasha gukorana nyine ngaba ati aka kanya undi muntu ugukunda arakumva umuntu uzankundira famiye umuntu uzambwira ati ibi bimeze gute nyine uwo muzumvikana ubwo bushobozi niba mwumbwiye ngo abantu bafite ibintu bashaka ngakuyobore umuntu ufite ibintu byinshi ashaka ngakuyobore nyine kuko afite byinshi yashatse inzu yashatse imodoka yashatse amafaranga ikinabura gushaka ni umugore rero ntekereje ukuntu ntabwo nifuza umuntu umeze gutyo umuntu niba byose abyujuje nta bushobozi afite icya mbere ni uko nyumva tukazabushakana ko nangirega ntabwo mfite burenze nzajya gushaka ufite uburenze nanjye ntabwo mfite ko nzi ko abakobwa icya mbere bakunda kureba cya mbere ari ukumenya ngo uyu muntu akora iki abo uyu muntu akora iki aho twaba tubeshya umva nyine nanjye rega ntabwo nshaka ko umuntu ufite zeru ntabwo ndi kubwira ngo umuntu ufite zeru hari ukuvuga umuntu ufite zeru n'umuntu ufite bya mirenge nyine dufate urugero si byo
tuvuge wenda kuko ruhembwa 300 uwo musore we ahembwa 5000 mu byukuri nubwo afite nyine iyo salary noye ariko nuze gorizi z'ibintu sifa nabanza subiza ngaho kuri 300 n'iryitwa kuri 300 n'iryita imico n'ibindi byose urabona ko mwahuza ariko ubwo bushobozi ari hasi yawe ariko afite arakumva mu buryo wenda umva ko umuntu mwaganira mugahuza ibitekerezo agwa ibitekerezo nubwo murusha ubushobozi cyangwa iki uwo muntu wamuhitamo cyane wamuhitamo ngiye kumubyumva Munahembwa 5000 ngiye mpembwa 300 ariko wa musore ufite ubwenge wa musore ufite ibitekerezo urumva wa musore ufite ubwenge nawe ubyumva ni wa musore urebuka bana afite nta mafaranga afite muri ako kanya ariko ukabona yazagira future nziza hari ukuntu umuntu ushobora kumurebera mu gihe cy'ubu urumva ariko ukabona ejo yazagira future nziza uwo muntu ngiye namwemera ejo si uhabona gute ubona ejo yahabona gute nyine niki kikwereka ko ejo he hazaba ari heza ejo hazaba ari heza mbese ntihari nk'umusore uhembwa 500 kwezi ariko ukabona nta future afite ukabona uwo musore si umwaga ari kumva nta bitekerezo ukabona umusore ahembwa 500 imyaka itatu ukabona nta kintu kizima agira urumva ni wa musore utisobanukiwe utazi icyo ashaka ubwo si urumva uwo muntu so ndabivuga gute nyine wowe vuga ku giti cyawe uvuge ati wenda ngiyesha cyanjye uwo muntu uhembwa 5000 ari umusore ufite ubwenge tuganira tugahuza ari umusore unyumva ari umusore nyine ari umusore reka nkufashe se byo tuvuge wowe mu myaka yawe ufite urateganya wenda nko kuba washaka mu myaka itatu se byo ndashaka kuyirenza ushaka kuye n'uwo musore noneho uri gusaba wenda tuvuge umusore mwahuza ugukunda by'ukuri ufite urukundo nyine rwa nyarwo noneho muri bya bindi witegaga ku muhungu ugasanga uwo muntu niwe ubifite kandi ari hasi yawe afite ariko uwo muntu ugasanga ntiduhuje ni muhuje oya murahuje mu buryo bw'imitekerereze ariko amafaranga mu buryo bwa financial niho harimo ikibazo kandi turabizi ko abakobwa benshi babanza kureba ese uyu muntu yashobora kubaka urugo ya abana se twaza nyine abakobwa bahita batekereza ibyako kanya nyine famiye wahita yirema ku kanya ngadusobanura ukuntu noneho wahitamo wa muntu ngiye namuhitamo wa muntu uhembwa 5000 ngiye mpembwa 300 ariko nkunda unyuma tuganira tugahuza ngiye namuhitamo kurusha wa wundi uhembwa miliyoni udafite imico nkunda I'm going to go to the house. Ibyo ngibyo byatuma njye nkundana na wa wundi wa make yaduhuje ariko ibyo bintu birumvikana ni uko nyine muri kugeranya amafaranga menshi cyane na make reka turi kugendera amafaranga arashira kandi arashaka rero kubwira ngo urashaka ngo umuntu ufite mbere ukamwifuza ujya kubangurira ubushaka miliyoni kuko afite ubufite imico mibi yose ntabwo byaza hari n'undi noneho hari kote y'undi mukobwa uvuga ngo njyewe nakoze iwacu dukenga sibyo dukurira mu buzima bubi ndirwanaho ngira aho ngeze gutya nubwo uyu muntu afite ibi ngibi ariko sinakwemera kubaho nyine nanone mu buzima nk'ubwo nakuriyemo ngo mbusubiremo none se uwo muntu muri ya myaka itatu niki wateganyaga urumva iyo myaka itatu tubwizanye ukuri urumva nyine urwo rugo mwebwe wowe nawe muzarufatanya gute mu buryo bwo kubuha twese nta bantu uzi bari bakennye bakera ukiri umwana wowe ntabwo ndi kuvuga ba kera turi kuvuga iby'ubu ngubu wowe vuga nyine ari kuguha urugero ubu ntibugenda bucyagira tugira nta kibazo bari bakennye ubu ngubu bakaba barakize
hari n'abari bakize bakene hari n'abari bakize bakene bibaho rwose no kubishaka ngo kugira ngo sanga umuntu tudahuje icyo mukuri cyari amafaranga ari wa muntu ukubwira ibintu utabyishimiye ariko kubera ko ushaka amafaranga ukihangana ngiye nashaka wa muntu tuduhuje wa muntu tuvugana mu bandishimiye wa muntu ujya gukurikira wa muntu twavugana mu bandishimiye ariko kurusha wa wundi ufite amafaranga urimo kuvuga ashobora ushobora kuvuga ngo reka ngende kuri ufite amafaranga wahagera ukabura amahoro ukabura ibitotsi ihari ingero nyinshi none rero ngiye kubabaza ikindi kibazo sibyo byakanga cyanyuma ngiye kubabaza ikibazo dushobora kugisubiza cyangwa se yenda nkababaza utundi duke ni iki kintu ndahera kuri sefa noneho ni ibihe bintu nka bitatu byakwereka ko umuhungu mubonanye kuri date ya mbere aje gukunze cyangwa arirara gufite ibintu ni bibiri hari umuntu ubona nyine ni irari cyangwa se azanwe n'urukundo wowe ni ibihe bimenyetso bishobora kukwereka ko umuntu aje agukunze bya nyabyo cyangwa se arirariye rimuzanye njye mpuye n'umuntu ukipe kuri deti bya mbere bumva hari na sayini umuntu agukorera ushobora kubona umuntu ugashaka ibintu bidasanzwe sayini se gutari uhuye n'umuntu uhuye n'umutipe kuri deti bwa mbere ntimunaziranye cyane sibyo wenda mwavuganaga kuri telefone umutipe atangiye kugukoraho atangiye ukabona nyine atangiye kuvuga amagambo atari meza mbese ibintu wagiye wisipegitinga ntuba ari byo ubona ukabona nta risipegiti yaguhaye ukabona nyine ukabona arashaka ibintu bya bugufi by'ako kanya cyangwa ara nyine ari kugusha ku ntego ya n'ubundi no kwiyemera by'imibonano ukabona nta disipurine nta mbese nyine uwo muntu njyewe mba numva wapi icyo ni cyo kimwe cyonyine ibyo ni byinshi ariko ni byinshi zirahe nyinshi cyane oya nyine nshaka amenye ibintu tuvuge nka bitatu bitatu mbwira ati iki ni icya mbere ikindi aba yitwara gutya cyangwa se akubwira amagambo ameze gutya icyo ni icya mbere uhuye n'umuntu nyine atangiye kugukoraho atangiye kukwita amazina ntimunanakundana ugahura n'umutipe uri kumurakundana atangiye kukubwira ngo bungo sheri sinzi nimba ari ukuba romantike cyane ariko cyangwa ari ukwisa abaye ari ukwisanzura nyine kuko wenda yahuye nawe akabona murahuje fayide ifata ukundi kuntu mba numva atari sawa uhuye n'umuntu kuri deti ubwa mbere atangiye ngo sheri ngo sikwiti ntimuramenyerana ntimuranamwemerera ko nawe wamukunze noneho ikindi kibazo ubwo nyine byari bibiri noneho se ugukunda nyine bya nyange wowe nyine wabibona gute oke ubundi ibyo bintu ushobora wenda kubyitiranya ariko nyine hari abantu hari igihe tureba wenda ukimajina ugukunda bya nyabyo ushobora guhura n'umuntu ukunda kuganiriza kunira guhaye risipegiti amagambo avuga afite disipurine yakubashye rero reka nkubwire ikintu utazi uzi ko hari abantu bazi kwiyoberanya mukarinda munatandukana urumva n'icyumweru kikaba cyashira n'ukwezi kandi afite ikintu agushakaho atakweretse byinshi bya bindi bya mbere mugihura gutyo ngo byashere ishusho y'ibiki ngira wavuze ngo ahita aguhamagara ako kanya cyangwa ukabona atangiye ngo ubukora kora hari umuntu noneho ubanza akakwiga none se akakwiga uwo muntu it's okay yakwize n'ubundi ushobora gukundana n'umuntu n'imyaka itatu waranamumenyereye n'itanu sibyo fayinari ntibikunde nyine nshaka noneho umbwire ni igiki nyine wowe ubwawe cyakwereka ko uwo muntu warumbajije ngo kuri deti ubwa mbere ntabwo warumbwiye ngo ukwezi urumva umuntu w'amaranye amezi atatu nawe watangiye kwisanzura sibyo watangiye kumufata nyine nka boyfriendi wawe ntabwo wowe warumbajije ngo kuri deti ubwa mbere nawe nakubwiye nyine iyo mico iyo myitwarire nasubiye n'umuntu kuri deti ubwa mbere nyine nkabwira nawe ndimo kukubwira kandi ngo bumu sheri ntimuranakundana ahubwo hari na location umuntu ashobora kuguhereza ukahita umenya ko hari ikindi kintu nyine kiri kumugenda ese uri kubundi kuvuga deti ya hehe ko deti ziratandukanye umuntu ya mbere deti aguhaye tunsange mu rugo ubwo si uwo muntu wamwizeye mu rugo basi hari umuntu mwaba mutaragera kuri deti ndavuga ngo uzaze mu rugo reka nayo ni deti nasebura ni deti mbese deti ni iki
Nanjye mbere nahe narinzi pe nayisobanukiwe nyuma nimenya gusobanura bwa date date nyine nuko nyine ni umuntu nkubatubwiye duhuri twaje kuri date watubwiye nyine muze duhurira niba umuntu wa mbere muvuganye si mwari mwahura ikibazo cyacu cyabuga ngo kugira umenye niba ari date ya mbere aguhati ngo nsange mu rugo bura nuko ari kuvuga ngo date iyo si ya mbere gusiyo date twebwe ntago tuyimenye oya tuyivugere nayo niyo rero ndi mu mbere yo muri gate oya iyo byo ni bisanzwe ndakumba mwa wambye rero nyine niba umuntu muvuganye bwa mbere akaba ariho ashaka kumuhurira ariho bwa mbere mugiye guri uwo muntu ni rero usana ako twe ntago bitunze kuba mu rugo yego biraba kuryo umuntu wabo mutaziranye mu kaga uye muvugana kuri telefone mbwo ndamwarahuye mu modoka mwarahuye nyine ari byo bintu ariko bwa mbere yumva ahantu mushaka guhurira ari mu rugo cyangwa nibyo biriho cyane bitarakubaho bibaho ibyo ni nabyo biriho cyane ikindi nyine niba munahuye ashobora gutumira mu rugo pe nyine kumva mu rugo ashobora mukajya muri sala nyine tuvuga ariko icya mbere cyatekereje ko ari mu rugo tu wowe wajyayo kewe bwa mbere n'uwo muntu kandi utamuzi mese ureka ngubwire nyine ariko ni umuntu ariko icya mbere cyo nabita ngutekereza uko ndi kuno kimbira nyine waba ukigiye yo kuri uwo muntu akubye ati nsanga ubundi nyine umva musanzwe muvugana urumva hari icyatuma ushobora kujyayo cyangwa utagiye ubundi bwa mbere icyo nibibi sibyo icya kabiri niba muhuye kuri date isanzwe iriya itari yo mu rugo nakubwiye ngo duhurire aha resitora iyi n'iyi duhurire aha ngaha n'aha mu modoka bwa mbere murashaka ko musoma ntashaka gufatafata nyine ni ubwa mbere ushobora kujya kuri date bwa mbere n'umutipe agahita akubwira ngo dusomane ndetse kwisanzuraga mwavugaga ni ukuwe oke neza reka ngo ntabwo abikubwira birizana birizana noneho ariko ubona nicyo kinari utureke ko ubikora ukabona nicyo kinashaka tu ntabwo mvuze kuri icyo ni icya mbere cya kabiri ni icya kabiri nakubwiye mbere yo kubwira ngo nta kibazo mbwira icya gatatu mbwira icya gatatu nyine ukabona umuntu ari kugutegeka ibyo ushaka ko wadahinga kodaringa nyine ukabona ni umuntu ntabwo ari kukubaha ibyo ushaka arashaka nyine ukora ibyo ashaka abaye ari bwo bushobozi afite turiho kuvuga ubushobozi ubushobozi umuntu niba ariko yakwiyeretse ugomba kwereka nyine niba yaraho yaje kwiyemeraho uramufara urajya hejuru niba umuntu yaraje akwiyeza hafi nakuraza nanone rokesheni guhereza ibintu none umuntu yakwiyemeraho aje no kuguhereza ngo ufate iki wapi rero niba wampaye location ndagomba kumenya aho ngarukira niba unjyanye nkiye mu kabari niba unjyanye nyine resitora iciriritse niba ari mu kabari uramenya gufata ikirayi niba ari hehe uramenya gufata inkoko rero niba ugeze ahantu ukuntu umuntu yakwiyemeye ukabona ari kugutegeka urakora ikintu ngo ewe gukomeza usubire umuganda ntabwo bishoboka mbese ko ari abantu ngo bakunda n'abatereta nyine bakunda batereta nako bategeka bakunda n'imiteretere yabo ubonye uzabishobora umuntu ari ku wenda kuguhamagara mu gihe kuri date ukamubwira ati ntabwo nza mu rugo akatubwira ati bino bino usanga ayi mini oh sorry wowe urashaka ko muhurira ahantu urashaka ko arashaka mu rugo agatubwira ngo bino bino mu rugo kumva bigize itegeko nyine icyo gihe niba ufite amahitamo yawe yo kumva ko uwo muntu ariko njye wapi niba umuntu atangiye kunegeka se mutarabana niba umuntu atari kukumva igihe mutarabana nyine ntago nyitangira kubona ashaka ariko abantu baratandukanye niba hari igihe umuntu ashobora kubona akabona we nibyo ashaka arashaka umunini abo yahuye nabo bamubembereza agashaka umutegeka aho ashobora kumwumva rero nyine wowe abantu baratandukanye njye aka kanya ntabwo nakemera umuntu uzambwira ntegeka kora ibyo ashaka ariko wari utegereje umukiriya y'igitsure bitewe n'ukuntu yakuze rero njye aka kanya
None se reka mubaze none tugiye gusoreza ku cyanyuma cyane sibyo dufite abantu babiri sibyo hari umuhungu ufite amafaranga ariko wa muri hafi nyine housing y'inyuma sibyo kabona nubwo afite ariko nasuku kabona sumuse ntago n'umusirimu umusirimu urabi wabimugira Oya nta kibazo urahita nsubiza sibyo nta suku nyine no urabona afite amafaranga yego uranayibona wenda n'imikora n'ibyakora yarabikubwiye n'ibiki ariko uko agaragara nyine ntago yiyitaho cyangwa se nyine urabona nawe arajagara bikunda naho n'abantu baba bujuje nyine byawe nk'uko twatangiye tubivuga ariko no mu mutwe we nawe ajagaraye n'ayo mafaranga niyo yaba afite atazi kuyakoresha uwo muntu adafite isuku ariko nanone akabona wa muntu babasore nyine baza batereta ari isuku gusa baba ndi ni housing y'inyuma bashaka kukwereka ariko mu mufuka nyine nacyo ariko hari n'igihe umuntu w'ubizi neza hari igihe ubizi neza ko nta kintu yibereye reka mbwire iyo ukunda umuntu ugerageza kwakira ibintu bye sibyo umuntu numubona si ushobora kubona umuntu uje akagutereta tuvuge afite tatu sibyo afite derede afite amaherena si urugero ariko we mu buzima bwawe wumvaga ibyo bintu bidashoboka kuba uwo wawe wamwemera noneho aka kanya aje abifite urabona icyo kintu cyonyine afite cyonyine afite nyine utashakaga uwo muntu urahita umwangara ari cyo cyonyine afite mu bintu byose ubona nta kibazo mu bintu uri kubona byose ukeneye afite iki ibyo ukeneye arabifite ahubwo afite mu bintu wanga bumva gutanga wenda wanga umuntu cyangwa arabifite byose afite dread afite amatatu afite ama njye ku giti cyanjye uko mbyumva umutipe nta mukunzi ariko nkabona wenda se afite nk'iki afite nk'umwe ndetse njye ni uko ari cyo nari mbereyeho yaba afite utakundana nawe oya n'urugero yakwishyiraho se hari umuntu ukunda umwanda oya nta muntu nyine w'ukunda reka njye mbanze nyine umeze nyine ibintu nari ndi kuvuga aka kanya uwo muntu se ushobora njyereka mvuge njye nshobora kwihangana icyo kintu bitewe ko mukunda ko sibyo nicyo nari n'urugero nari mbahaye kugira ngo mpereze kuri wa mwanda wavuga none umutipe njye numvaga nzakunda n'umuntu ufite isuku sibyo usa neza umeze neza ariko haje umutipe afite umwanda njyewe afite nyine afite turi kano amafaranga menshi agafite bya bindi ushaka usibye umwanda afite kandi urakubangamiye sibyo aka kanya ngewe rero ntabwo uwo muntu namureka ahubwo nabanza nureba niba basi ikigo cyateye uwo mwanda ese ni uko yabuze umwanya cyangwa uko awukunda ese muganiriye wamuhindura nyine ukaba yabuze undi ushobora kuba uzi yarabuze n'umwitaho cyangwa umwanya wo kwiyitaho we kandi ari cyo wibuje gukora niba kuko rero umubonye uko banza uhitemo nyine urebe si uyu muntu yabasha kwemera ngo nyine ni umwanda ni isuku yanga cyangwa nuko yabuze uyu ukareba ni wabimwigisha wamwigisha isuku ukamwigisha kwambara kandi kuko niba agukunda yabasha kukumva ntabwo yabasha kumva uri kumugirira inabi ari aho hose nari mereye nyine niba kuko ibyo bintu utabikunda byari ngo bwede niba ubwiye ngo nakivanemo cyangwa afite impamvu yagishyizeho ukabona nyine niba atakivanamo cyangwa weho niba utabasha kukihanganira gerageza ukore amahitamo yawe ariko umwanda wamwigisha ukamwigisha isuku niba ari mubabwire sinzi niba ari njye gusa ariko numva ko umwanda kugira umwanda k'umuntu tureke niyo yaba ari umuhungu cyangwa umukobwa bijyana cyane cyane na mayindi yiwe umuntu ugira umwanda ni gute mu mutwe we haba hari ku murongo yaba atajagara nyine nanjye nakubwira abantu tukamenya icyo kintu gishoboka gute byaba njye arimo tubwira ngo umutipe afite amafaranga umukire ariko nyine ntabwo bigaragaza afite n'imodoka ariko nyine umubonye utabonye umutungo ye ntabwo wabimenya utabigaragaza ntabwo bivuze nyine kuba yagira umwanda cyangwa se nabi ntabwo se umuntu agira amafaranga akagira n'umwanda birashoboka ibintu byose biguhurira nyine nicyo nakubwiye wa muntu se nyine ko wowe wari uvuze ngo wamuhindura ngo wamuhitemo ariko ukamuhindura ariyo ushobora ko umuntu udashobora kwiyitaho we muri mayindi ze no ibintu byo biba bishobora abanza ukamwumva nyine nanjye nabanje ukareba icyawute ese ni uko akunda umwanda ese uko abura umwanya wawe kubera abantu batita ku bintu kandi bataba nyine wari kwemeza ikintu kimwe ari kwemeza ko umuntu afite kuba atabyitaho hari igihe umuntu ibintu biba atabyitayeho tu
kuba nyine yakumukareba niba ashobora kuba ubyitayeho yabihagaje ariko bavuze ko wa muhindura mire naye nabanze nkareba icyabiteye nkumva niba nabasha kugihindura niba nabasha kukigendera ko nje numva nta umwanda ariko umwandura kabije uri kuvuga nakorera uwo muntu niyo umwanda ni cyakintu ni rwa rwego nyine uba bashije no kubibona binyuma giye kintu nakorera uwo muntu mutipe murakundanye afite amafaranga ariko yifata nabi yambara nabi nyine yifata ukuntu ndakunda nge narimo kwira nkira ati ntabwo nkunda ibintu ntabwo nkunda ntabwo ndaye aba yambara na styles mbi wenda za kera ukuntu sibyo kambwira ati bikora uku ukanabimukorera rimwe na rimwe ariko ubonye atabikunze hari n'umuntu udashobora ubonye atabikunze njyewe namureka wamureka umuntu umubwiye ko agomba kugira isuku afite n'amafaranga wumva biba byoroshye urumva ntabyitayeho kandi mu bwishuruzi wumva ebyiri amureka namureka nanjye nyine urabibwira ko bihinduka ubundi ukabona gufata umwana ngo ariko wahita umwanzaga kubera icyo kintu urabanza ukamumenyesha ibikubangamiye si umuntu mwakwicara ese ko umwanda uwanze burundu wamenye atanakuvugiye umwanda umwanda si muzi ko niyo waba uyafite niyo waba ugize kuko umwanda ubwawo urakubangamira oya hari ukuntu ubona umuntu ukabona sha wa wenda wahinduka ugahendeka ugahindura sibyo ariko nanone hari igihe ubona umuntu ukaba se umuntu uzaba ujijene no kuba wanajyana no mu bantu mwicarana n'iki bisaba kwigisha kandi urabizi nta muntu mukuru upfa gufata ibintu ngo disikuru n'imico n'ibiki byose urafata umuntu w'umugamuye ejo bundi umwicaze ngo rero ngambwiye nicaza ngo rero ngambwiye ntago mbikunze ngere izi sitayiro zawe ntabwo nzikunze nk'uko nawe yabikubuze akakubwira ati njye ntabwo nkunda miningi ntabwo nkunda kora akakubuza ibya nimba umukunda wumva ubishoboye twirebye twarebye nyine twe ni uko turi kwivuga shahe twarebye ku bandi cyane kandi natwe twagiye dufite bitari byiza rero nta wundi urabanza ukireba si ubundi njye mfite ibyo ashaka njye mfite ibyo ashaka njye se ubundi ibyo yifuza nanjye bindimo nyine ese ubundi uyu muntu nyine nawe ukabanza ukireba ariko mbere yo kubanza kumujajinga reka dusoza dufate umwanzuro ku nyine tureke kwirebaho gusa niba ndi umukobwa nkafata ishusho y'umuhungu ngiye nkeneye si byo nanjye mbanze nyine nirebeho urugero nkatwe nyine abakobwa urashaka kureba imitungo ku muntu runaka wewe uririrwa uryamye uririrwa usaba hirya no hino uguza mwereke ko hari icyo nk'umwanzuro rero njye numva twafata natwe abakobwa mbere yo kubanza kuvuga ngo amahitamo ku muhungu runaka si byo tujye tubanza natwe twirebeho tuvuge se niba ngiye guhitamo uyu muntu njyewe meze gute mbere yo kumva umuntu ushaka nyine kumva njyewe nshaka umuhungu ufite iki nshaka umuhungu ufite iki wenda wageza kuri iki none nawe urebanze urebe revo uriho mbere yo kubanza kureba utisimbuka uruzita uri wa undi wa rufifi noneho wirirwa uryamye ngo uhite ngo wumve ngo wa muntu noneho wifuza azaza kwisangira aho ngaho wapi nawe noneho ikintu cyiza njye nahereza n'abana b'abakobwa badukurikiye cyangwa se urubyiruko rugenzi rwacu ni ukubanza ibyo byose uburetse kubirebaho ahubwo wowe ubwawe ushaka ukuntu wabanza ukiyubaka kuko niwiyubaka ntabwo hazaza umuntu uza kumenyera wa undi ugushukisha aya n'aya ngaya akubwire ngo vayo utege moto vayo utege kabu kuri aya ngaya ariko nuba wigize wowe ku giti cyawe hazaza wa muntu nyine uri seriye afite n'amagambo yumva nyine yakubwira we yabanje kwiga ari disipurine afite disipurine nta bintu byo kuvuga ngo ngewe uyu mukobwa ngo ndamuzana hengi uko ugaragara cyangwa se ibyo ukora nibyo bizaguha nyine nicyo kintu kizakubahisha muri sosiyete y'ahantu uri nicyo kizaguhisha wa muhungu wifuza rero twasoza tubashimira ikiganiro mwaduhaye nshimira n'abashuti banjye ko babashije kwitabira ubutumire nabahaye cao cao na ubutaha siyo urabika se kandi tutashetse tutabuze ngo ukore subscribe na like and share shahe watumaye ngo dusubire ni ubwa mbere nanjye ni ubwa mbere